Umugoroba mwiza nshuti bakunzi bacu, cyoze umwanya makuru y'iteganyagihe mutegurirwa n'ikigo cy'igihugu cy'ubumenyi bw'ikirere Meteo Rwanda. Ngiye kujya kubagezaho nitwa Umuhoza Janet. Tujye kureba uko ikirere kiriwe cyifashe mu Rwanda uyu munsi, n'uko kizaba cyifashe muri rusange mu minsi itanu ikurikira. Twabyutse dufite ibicu byinshi mu masaha ya mu gitondo mu gihugu, ariko byagiye bitanga utujojoba mu bice bimwe na bimwe by'igihugu. Ariko iyo mvuga uko umunsi wagiye ukura, ibicu byagiye bigabanuka, hari ibihe by'umucyo ahenshi, uretse hamwe na hamwe bagiye babona utujojoba. Umunsi w'ejo tuzabyuka dufite ibicu byiganje bidatanga imvura mu majyepfo, igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizaba kingana na degre Celsius 13. Mu burengerazuba naho tuzabyuka dufite ibihe by'ibicu byiganje bitari butanga imvura, igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizaba kingana na degre Celsius 12 kizagaragara mu karere ka Nyabihu. Turebeye hamwe uko ikirere kizaba cyifashe mu gace k'amajyaruguru, naho bazabyuka bafite ibicu byiganje bidatanga imvura mu masaha ya mu gitondo, igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizagera kuri degre Celsius 13 izagaragara mu karere ka Burera ndetse na karere ka Musanze. Abandi bazaba bari hagati ya degre Celsius 14 na degre Celsius 15. Mu burasirazuba nabo bazabyuka bafite ibihe by'ibicu byiganje bidatanga imvura mu masaha ya mu gitondo, ahenshi bazagera ku gipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kingana na degre Celsius 16, uretse akarere ka Bugesera kazagera ku gipimo kingana na degre Celsius 17. Mu mujyi wa Kigali tuzabyuka dufite ibicu byiganje nabyo, ariko igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizaba kingana na degre Celsius 17. Ku masaha yo ku gicamunsi hateganyijwe ibihe by'imvura mu bice byo mu majyepfo, n'igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kingana na degre Celsius 26 kizagaragara mu karere ka Kamonyi. Mu burengerazuba naho hazaba hari ibihe by'imvura ku masaha yo ku gicamunsi, igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizagaragara mu karere ka Rubavu ndetse na karere ka Rusizi. Mu majyaruguru naho tuzaba dufite ibihe by'imvura ku masaha yo ku gicamunsi, igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizaba kingana na degre Celsius 25 kizagaragara mu karere ka Musanze. Mu burasirazuba ibice bimwe na bimwe bizagenda bibona imvura ku masaha yo ku gicamunsi, igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizaba kingana na degre Celsius 28 kizagaragara mu karere ka Nyagatare. Mu mujyi wa Kigali hateganyijwe ibihe by'imvura ku masaha yo ku gicamunsi, n'igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kingana na degre Celsius 27. Turebeye hamwe uko ikirere cyifashe muri Afurika y'Iburasirazuba muri iyi minsi itanu ikurikiye, ni kuva ku itariki 26 kugera ku itariki 27. Muri rusange ibihugu biri muri Afurika y'Iburasirazuba ndetse na Afurika yo hagati bizagenda bibona imvura. Iyi mvura izagenda igabanuka ukurikije iyimaze igihe igwa. Iyi mvura izakomeza iboneke mu bice bimwe na bimwe byo mu bihugu biri byo mu burasirazuba ndetse n'igihugu cyacu cy'u Rwanda, ariko iyi mvura izaba igabanyije ugereranyije imaze iminsi igwa muri iki cyumweru. Muri rusange kuva mu Rwanda izuba rizarasa saa 11:37 za mu gitondo, rirengeye saa 11:55 za nimugoroba. Murakoze, ngira umugoroba mwiza.